turabasuje mwese inshuti bakunze b'ikiganiro amateka ya Bibiliya. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amateka atandukanye agize icyo gitabo. Tukaba duherukana mu gice cya gatatu cy'amateka ya Pawulo, aho yari amaze gufatwa ubuheruka. Byinshi kuri Pawulo ni mu kanya uwo mwumva ni Nkurunziza Bakati. Tubahaye ikaze. Pawulo ageze i Roma, yashizwe muri gereza yijimye aho yari kuguma kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwe. Yarezwe gukorera umujyi n'igihugu bugome bukomeye cyane kurusha ubundi, bityo aba uwo gushyirwaho umuvumo na bose. Abantu bake b'inshuti ze bari bafatanyije imibabaro nawe, bahise batangira kwigendera, bamwe baramuhana abandi bajya mu murimo mu matorero atandukanye. Figelo na Herimogene nibo bafashe ya mbere barigendera. Dema nawe wakurikiyeho atewe ubwoba n'icuraburindi ry'ingorane n'amakuba maze aterera na Pawulo warenganywaga. Krisikenti yoherejwe na Pawulo mu matorero y'i Galatiya, Tito amwohereza i Dalumatiya. Tukiyo ajya muri Efeso. Igihe yandikiraga Timoteyo amumenyesha ibyamubayeho, Pawulo yaravuze ati Luka niwe wenyine tukiri kumwe. Igihe Pawulo yahamagarirwaga kwitaba umwami w'abami Nero kugira ngo acirwe urubanza, yabonaga ko urupfu rumusatiriye. Ikirego gikomeye bamuregaga n'ubugome bw'indengakamere bwagirirwaga abakristo byamusiga ibyiringiro bike cyane byo kuva mu rubanza amahoro. Abagiriki n'Abaroma bari bafite umuco wo guha uregwa amahirwe yo kwishakira umwunganizi kugira ngo amuburanire mu rukiko. Umwunganizi watangaga ingingo ze n'imvugo nziza yuzuye amarangamutima cyangwa kwinginga, ndetse yasabanaga n'amarira. Uwo mwunganizi akenshi yatumaga imbohe ifatirwa umwanzuro mwiza. Igihe yabaga atabigezeho yatumaga boroshya igihano. Ariko igihe Pawulo yahamagarirwaga kujya imbere ya Nero, nta muntu n'umwe wahangaye kumugira inama cyangwa kumubera umwunganizi. Nta n'inshuti yari afite aho, nibura kugira ngo yandike n'ibyo yashinjwaga cyangwa ingingo yatangaga yiregura. Mu bakristo b'i Roma nta n'umwe wigeze ageraho kugira ngo nibura amube hafi muri icyo gihe gikomeye. Amakuru nyayo y'ibyabaye icyo gihe atangwa na Pawulo ubwe mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Timoteyo. Yaranditse ati, mu iburana ryanjye rya mbere ntawampagarikiye, ahubwo bose barampanye ntibikababarweho. Nyamara umwami wacu yarampagarikiye, arankomeza kugira ngo ubutumwa bubwirizwe n'akanwa kanjye butagabanije, abanyamahanga bose babwumve, nuko ngira akanwa k'intare. Pawulo ari imbere ya Nero, mbega abantu batandukanye uyu mwami w'umunyagasuzuguro, umuntu w'Imana yagombaga gusubiza ibyo kwizera kwe amuhagaze imbere. Yari akomeye cyane ku isi, afite ubushobozi, ubukungu, utibagiwe no gusayisha mu bugome bukabije n'ibyaha. Nta muntu n'umwe wanganyaga nawe imbaraga no gukomera. Nta n'umwe washoboraga kuvuguruza ubushobozi bwe, kandi nta n'umwe washoboraga kwanga gukora ibyo ashaka. Abami barambikaga amakamba yabo ku birenge bakamuramya. Abasirikare bakomeye biyerekaga bagenda kuri gahunda ku bw'itegeko, kandi ibimenyetso byarangaga ingabo ze byerekanaga ko nta wabatsinda. Ishusho ye yari itatswe mu nzu zicirwamo imanza, kandi amateka yacibwaga n'abasenateri n'imyanzuro yafatwaga n'abacamanza byabaga ari ugusubiramo ubushake bwe gusa. Miliyoni nyinshi z'abantu zumviraga amategeko ye. Izina rya Nero ryahindishaga isi umushitsi. Kumutera kubabara byatumaga umuntu anyagwa umutungo we, akamburwa umudendezo ndetse n'ubuzima, kandi igitsure cye cyateraga ubwoba kurusha mugihe. Pawulo wari imfungwa kandi ashaje yahagaze imbere ya Nero, nta mafaranga, nta nshuti n'umugira inama. Mu maso ha Nero hagaragaraga umunya utewe n'umujinya wamugurumaniragamo, ariko mu maso ha Pawulo hagaragazaga umutima ufite amahoro akomoka ku Mana. Imibereho ya Pawulo yari y'ubukene, kwitanga no kubabara. Nubwo abanzi be bagerageza kumutera ubwoba bakoresheje kumuvuga nabi, kumutesha agaciro no kumuharabika, ntiyigeze atinya kwerereza umusaraba. Kuko shebuja yari ameze, Pawulo yari yarabaye umugenzi utagira aho yikinga, kandi yari yarabereyeho guhesha inyoko muntu umugisha. Bishoboka bite ko Nero wahindagurikaga, warakaraga ubusa, kandi wari umunyagitugu w'inkozi y'ibibi, yari gusobanukirwa cyangwa agashima imico n'icyasunikiraga uyu mwana w'Imana gukora? Icyumba kinini Pawulo yari ahagazemo cyari cyuzuyemo abantu benshi cyane bari bafite amatsiko kandi batari bahagaze hamwe. Babyiganiraga kujya imbere kugira ngo barebe kandi bumve ibyari kubaho byose. Abakomeye n'aboroheje bari aho, abakire n'abakene, abize n'abatarize, abirase n'abiyoroheje, bose kimwe ntibari bafite ubumenyi nyakuri bw'inzira y'ubugingo n'agakiza. Abayahudi bashinje Pawulo ibirego bya kera byo guteza ubwigomeke no kuyobya abantu, kandi Abayahudi n'Abaroma bose hamwe bamureze ko ari we watumye umuji wa Roma ushya. Ubwo ibirego byose byamugerekwagaho, Pawulo yari yituriye. N'abacamanza bamwitegerezaga batangaye. Bari barakurikiranye imanza nyinshi kandi bari barabonye abagome benshi, nyamara ntibari barigeze babona umuntu ufite mu maso huje ubutungane hahi y'imbohe yari imbere yabo. Amaso y'abacamanza yari amenyereye gusoma indoro z'imbohe. Yagerageje kureba mu maso ha Pawulo kugira ngo bamuboneho icyaha, nyamara ntacyo babonye. Igihe yemererwaga kwiregura, abantu bose bamuteze amatwi bafite amatsiko. Ku yindi nshuro Pawulo yari afite amahirwe yo kuzamura ibendera ry'umusaraba imbere y'imbaga y'abantu bari bumiwe.
ubwo Pawulo yitegerezaga iyo mbaga y'abantu yari imbere, Abayahudi, Abagiriki, Abaroma n'abanyamahanga bavuga mu bihugu byinshi, umutima we wasabwe cyane no kwifuza ko bakizwa. Ntiyitaye ku gihe yarimo n'ingorane zari zimwugarije, ndetse n'iherezo riteye ubwoba ryasaga n'irimwegereye. Yabonaga Yesu gusa, umurengezi uvuganira abanyabyaha imbere y'Imana, akoresheje imvugo nziza n'imbaraga irenze ya kimuntu. Pawulo yavuze ukuri k'ubutumwa bwiza, yerekeje abamwumvaga ku gitambo cyatambiye inyoko umuntu yacumuye. Yavuze ko igiciro kitagiranwa cyishyuwe kugira ngo umuntu acungurwe, kandi ko ibyangombwa byari byaratanzwe kugira ngo azashobore kwicarana n'Imana ku ntebe ya cyami. Hakoreshejwe intumwa z'abamarayika, isi ihuzwa n'ijuru, kandi ibikorwa byose by'abantu, byaba ibyiza cyangwa ibibi, bigaragarira nyir'ubutungane butagerwa. Ayo niyo yari amagambo y'uwaburaniraga ukuri. Yari umwizera mu batizera, uwumvira mu batumvira, ahagarara nk'intumwa y'Imana, kandi ijwi rye rimeze nk'ijwi rituruka mu ijuru. Mu magambo no mu ndoro ye nta bwoba, nta gahinda cyangwa gucika intege byaharangwaga. Yari akomeye, afite umutima nta mutagira icyo umushinja, yambaye intwaro z'ukuri, anejejwe n'uko ari umwana w'Imana. Amagambo ye yari ameze nk'urusaku rw'intsinzi mu nduru yo ku rugamba. Yavuze ko umurimo yari yararunduriyemo ubuzima bwe ari wo murimo wonyine utazigera utsindwa. Nubwo yashoboraga gupfa, ubutumwa bwiza ntibwashoboraga kuvaho. Imana ihoraho kandi ukuri kwayo kuzatsinda. Abantu benshi bamurebaga uwo munsi babonye mu maso ye hasa n'aho umumarayika. Mbere y'icyo gihe nta na rimwe iyo mbaga yari yarumvisha amagambo nk'aya. Yakabakabye no ku mitima y'abari binangiye kurusha abandi. Uko kuri kumvikanye kandi kukemeza abantu kwirukanya ikinyoma. Umuco wamuritse mu ntekerezo z'abantu benshi baje gukurikira imirasire yawo banezerewe. Ukuri kwavuzwe uwo munsi kwari kugenewe gutigisa amahanga kandi kukabaho iteka ryose, kukazatera impinduka mu mitima y'abandi igihe iminwa yari yarakubabwiye yari kuzaba yaracecekeye mu gituro cy'uwari kuzira ukwizera kwe. Pawulo avuye mu rukiko rwa Kayizari yahereye ko asubizwa mu kumba yari afungiwe, abona ko yihesheje akaruhuko gato. Mu gihe cy'urubanza ruheruka Pawulo imbere ya Nero, umwami yari yaranyuzwe cyane n'imbaraga y'amagambo y'intumwa ku buryo yasubitse gufata icyemezo cy'urubanza. Ntiyarekura cyangwa wacireho iteka umugaragu w'Imana waregwaga. Nyamara umugambi mubisha Nero yari afitiye Pawulo wongeye kubyuka bidatinze. Nero arakajwe nuko atashoboraga guhungabanya kwamamara kw'idini ya Gikristo ndetse no mu rugo rw'ibwami. Yafashe icyemezo ko niharamuka habonetse impamvu y'urwitwazo, intumwa Pawulo yagombaga kwicwa. Nyuma yaho bidatinze Nero yatangaje icyemezo cyaciriweho iteka Pawulo ngo yicwe kubwo kwizera. Kubera ko umuturage w'umuroma atagombaga kwicwa urubozo, Pawulo yaciriwe urubanza rwo gucibwa umutwe. Pawulo yahise ajanwa rwihishwa aho yagombaga kwicirwa. Ngurwo urugendo n'amaherezo bya Pawulo. Aho mubisoma neza ko yavuze ko yarangije urugendo, ko yarinze byo kwizera, kubu abika ibikamba ry'ubugingo. Aya niyo mateka y'intumwa Pawulo. Ibi byose mushobora kubisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umwuka w'ubuhanuzi Conqueror Pacifique, ndetse amateka atandukanye ndetse na Bibiliya ubwayo. Imana ibaha umugisha kandi barinde. Mbifuriza ubutwari nk'ubwa Pawulo. Murakoze.